Ndasuje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya w'amakuru yaranze icyumweru na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Ntwari Trezor ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze Eka mbibutse kandi ko aya makuru yacu ushobora kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda ndetse nyuma ushobora no kuyasanga ku rubuga rwa YouTube naho ni BTN TV Rwanda bamwe mu barimu batangarije BTN TV bavuga ko kwishingirana k'umwarimu ugiye kwaka inguzanyo muri koperative umwarimu sako byavaho ngo kuko bigira ingaruka ku miryango y'abamusinyira ndetse n'imiryango yabo ngo mu gihe baba bambuye iyi koperative naho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'iyi koperative mu Rwanda bwatangaje ko bitavaho kuko ngo byemejwe n'abubwabo ngo kandi umwarimu ntashobora no kuba yabona ingwate abakeneye reka byinshi kuri iyi nkuru tubaze mugenzi wacu Yusufu ubona abagenda Ubusanzwe umwarimu wigisha mu mashuri abanza n'ayisumbuye hirya no hino mu Rwanda iyo akeneye inguzanyo muri koperative umwarimu sako hari bimwe mu byangombwa tumwe birimo nuko asinyirwa n'abarimu batatu bakorana mu kigo cy'ishuri usaba inguzanyo yigishaho ariko kugeza amaginga hari bamwe mu barimu bavuga ko iyi gahunda yo gusinyira abarimu bagenzi babo mu gihe bagiye kwaka inguzanyo bikwiye kuvaho kuko ngo bigira ingaruka z'ubukene no kudindira mu mishinga yabo igihe uwahawe inguzanyo abaye bihemo akigendera atarangije kwishyura umwenda bashimangira ko kandi uwatse inguzanyo yagakwiye kwishingirwa n'umuryango we cyangwa ngagatanga ingwate nk'uko abo mu karere ka Rwamagana babivuga nubwo batifuje kugaragara mu itangazamakuru ko nk'ubu ngubu kugira nta kinguzanyo bisaba ko hari amafaranga aza kumwishyurira ibyo bigatuma rero hari imishinga yanjye imwe idindira kuko kwa accessinga credit ni ikibazo Mwifuza ko byagenda bitese bwo kuri we twifuza ko agomba kwishyura kandi na koperative yacu igahunda yo kwa twishingirana ikaba yavaho nk'uko umuntu akora akazi ariwe ukikorera ibyo kuvuga ngo abantu ngo umuntu ajya gufata credit yishingiwe n'undi iyo gahunda ikwiye kuvaho umuntu akajya kwaka credit agatanga ingwate yaba ari umumariye umugore cyangwa umugabo we akaba ari uzishyura akwishingira umuntu gutyo gusa ntago tubishaka ikindi byo natudindiza hari igihe wumva ko ugiye kwishyura magana cyangwa 300 uyishyura umuntu ukibana ntuze kugaka credit icyo gihe bigatuma imishinga yawe idindira icyifuzo ni uko banki umwari musako yashyiraho uburyo buri wese yishingirwa n'umuryango we aho kugira umuntu ajye kwishingira abandi bantu batabana mu muryango bagakuraho amananiza yatuma umuntu adahabwa inguzanyo mu gihe yaba adasinyiwe n'abandi barimo buri wese ujye kuyakira inguzanyo akabyimenyera we n'umuryango we nicyo cyifuzo ingaragu nayo yazana abo mu muryango wabo bakamwishingira bashyiraho uburyo nk'uko n'izindi banki zibigenza umuntu uje kuyakira inguzanyo akishingirwa n'umuryango wenyine cyangwa agatanga ingwate kurusha uko yakishingirwa n'abandi bantu mbega bye kuba itegeko ko umuntu yishingirwa n'abandi bantu bakorana ahubwo yishingirwe n'umuryango we cyangwa ingwate yifitiye cyangwa imitungo y'imwishingire ingaruka byangizeho umushahara ubugwatiriye kwaka serivisi za banki biragoye kuko ugomba kubanza ukishyura ibirarane byose abagezemo ukishyura ibyawe ubwo urugo ukabushyize mu byago no kuba udashobora kujya mu yindi banki ngo wakemo n'indi serivisi kubera yuko CRB nayo iba yaragufashe kubwiyonguzanya uwo muntu yanze kwishyura ubwo rero ni ikibazo icyifuzo cyanyu ni iki icyifuzo cyacu ni uko banki zagira uko zikorana aho umuntu yagiye gukorera bagahana amakuru ku buryo n'umushahara yajya guhemberwa mu yindi banki bawufatira kugeza agiye yishyura iyo nguzanyo ubuyobozi bwa koperative umwarimu sako mu Rwanda buravuga ko ibi byakozwe kubera ko abarimu batabona ubushobozi bwo kubona ingwate mu gihe bakeneye inguzanyo kandi ko byakizweho nabo ubwabo uwambaje Laurence ni umuyobozi w'iyi koperative umwarimu sako mu Rwanda yabitangarije BTN TV ku murongo wa telefone uku kwifatirana rero kwashyizweho mu rwego rwo kugabanya ko hari abantu benshi abarimu murabizi abenshi nk'abafite izo ngwate twasaba hanyuma twavuga tuti kugira ngo byorohe abantu bumve ko ni koperative bashanye kandi byorohe ko tutabasaba ibintu byinshi kugira ngo ariya mafaranga agaruke reka no kuba dushyireho ubwo buryo bwo kwishingirana kandi busanzwe bwemewe mu mategeko kuko ntitwakora ibintu bitemewe mu mategeko ubwabo bigira muri asambure generali yabo bakabyemeza bavuga ati aho kugira ngo umuntu tumuhe 500 tumusabe
nibyo tusaba kugira ngo ingwate yandikishwe igira gute y'amafaranga 500,000 yarangira ahasigaye 200,000 kubera ibisese byamusabye kugira ngo hakorwe ingwate ikorerwe valuation bareba agaciro ifite ibyo byose. Uyu muyobozi akomeza avuga ko ubusabe bwabo butashoboka kuko ngo byashyizweho na kandi ko n'abasinyira barimo bagenzi babo batagaruka ngo bagaragaze imyitwarire y'uwo basinyiye mu gihe cyo gufata inguzanyo ngo bagaragaze niba bakimubonamo ubunyangamugayo n'ubushobozi bwo gukomeza kwishyura inguzanyo. Yusuf ubona bagenda BTN mu ntara y'Iburasirazuba. Arakoze cyane Yusuf ubona bagenda. Muri iki cyumweru kandi nyuma yaho umukuru w'umudugudu wavuganya na aho ni mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge abaturage ayobora bamurumye, nanone ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu yatatswe n'umugore mu ruhame aho yamushinjaga kumwaka ruswa y'igitsina. Inkuru ku buryo burambuye na Celestin Ntawirusha Amaboko. Mu mudugudu wavuganya na ni mu kagari ka Rwensero ku murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, abaturage n'abayobozi ntibavuga rumwe muri kano gace mu nzego z'ibanze. Iyo hageze usanganirwa n'urujya n'uruza rw'abaturage baba batongana n'abayobozi babo, ndetse nta no kugira ngo bahagahenge umuyobozi mu gihe bagiye kuvugana n'itangazamakuru kuko bamuvugiramo bo bahanika amajwi bati ntacyo ushoboye, abandi bati ntabwo ugomba kutuyobora n'ibindi n'ibindi bitandukanye mu gasaku cyangwa se mu kavuyo kenshi cyane. Ni nyuma y'inkuru kandi twari twamaze no kubagezaho yaho umuyobozi w'umudugudu noneho atagishobora kwijyana muri aba baturage adafite inkoni nyuma yo kurumwa, ndetse ngo akaba ari ku binini bite no kwa murumyengo yarafite uburwayi. Akavuyo gakunda kuboneka muri umudugudu kubera ko dutuye ducucitse, imiturire yacu buri icucitse, uyu muhanda niho usa nkaho ari imbuga. Ni ukuvuga ngo buri munsi tuba turimo kurwana nabo ngo basubire mu ngo, ntabwo tukigira icyo dukora. Niyo mpamvu ntubona ko mfite n'agakoni kubera iki ngenera agakoni ama mbere nagiye kubakiza baranduma ngomba kujya dore ngahadu ngaho na ngaho bandumye, nuko biba ngombwa ko njya kwa muganga kujya kurya ibinini kandi kubera ko wandumye yari afite ikibazo kandi ikibazo cy'uburwayi. Ubwo rero nafashe umwanzuro wo kutazajya nzamo nta nkoni ifite. Niyo mpamvu reba mfite inkoni si n'umurwanyi ariko ndakitwaza kugira ngo n'ubu se mbona bababaye benshi na n'ubu ubu se wababonye ubu ni bake cyane, ntabwo ni bake kandi twaravuze ariko iyo babonye imodoka y'umurenge bakizwa n'amaguru birwanga kugira ngo babonye ko igihe imodoka ari kiri hano bari bakeye mu rugo se ntibayumva guma mu rugo aha rero ikintu bavuga ko bashonje, nyamara turimo kugerageza kubashakira ba uburyo babona ibiryo bigatuma bataguma mu rugo. Reka da ngo babashe ngo niyo baje ku muhanda bakabona bahita ngo babumva ko ari byiza, tukaba dusaba ahubwo ko mwadukorera ubuvugizi hano wahagira hari polisi niyo numva rwose yashobora kugira ngo bakahestera ku buryo abantu bose bava ku muhanda. Muri make abaturage barakunaniye uwo ntago bananira ariko ni imyumvire kandi kwigisha ni ukuhozaho. Uwe umbwira nawe uzi kuyobora nk'uyu mugore umva ibyo avuga, uwe kumuyobora abona byoroshye ni siyasa. Ubu noneho byaje kuba gahoma munwa mu gihe n'umuyobozi ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wavuganye na bamwe bavuga ko batamwiyumvamo uyu tuganira yagiye kuvuga, ubundi nabo si ukumusakurizamo bakavuga ko nta n'icyo ashoboye kuvuga kuko ngo batanamwemera. Byaje gumira kumirari ubwo umugore noneho yamutungaga intoki, umuyobozi agasaba umunyamakuru niba yamufasha umugore agaceceka
ngo nayo ngo akabona uko avuga dore ko uyu mugore yahise amushinja ruswa yo kugira ngo yubake toileti kugeza ubwo mwatse ngo ruswa y'igitsina nk'uko yayibushinjirizaga mu ruhame ngo murifuza polisi hano turifuza ko navuze baduha posta ya polisi kubera ko abantu bacu bafite yashyizwe umutekano mu mudugudu dukeneye cyane cyane ko urwego rw'igihugu rwa polisi rudufasha kuko abantu dukeneye kuvuga cyane uyu natuze dutange amakuru natuze dutange amakuru icyo dukeneye ni iki dukeneye ubushobozi bundi Ushobora kwibaza uburyo abayobozi n'abayoborwa bashobora kubana muri ubu buryo. Ushobora kwibaza uburyo bagomba kubahiriza gahunda za leta. Ushobora kwibaza umuyoboro wabo abayobozi bashobora kunyuzamo kugira ngo abaturage bumve. Ushobora kwibaza kandi nanone uburyo abaturage nabo bashobora kugira icyo bakora ngo abayobozi nabo bakemere cyangwa se bagisenyereho umugozi umwe, kuko usanga ari induru, umwiryane, kutumvikana, kutavuga rimwe, ahubwo bahuriye mu gushyamirana. Mu mudugudu wavuga Nyana, ku bayobozi bavugirwamo n'abaturage ndetse abayobozi bamwe bakaharumirwa abandi bagatukirwa mu ruhame, ni mu murenge wa Kigali wa karere ka Nyarugenge. Nari Celestin Ntawirusha Amaboko, BTN TV. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minemi ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Alarms Show. Ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo, maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table a manger, utubati, ameza, byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro, kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha, werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire.
Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 4092 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahibuzo muri Tecno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamakala 0788 23 25 utumizi yawe tuyikujeza umukanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Spox 5 na Spox 5 Pro, Pufwa 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira ama TV lisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukabukira usiga inenge mvamahanga. Iwacu hari abahanga bahanze keza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza? Wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi. Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Alarm Show ngaha abasirimu bashopping ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka wakure table manje utubati ameza byose biteye amabengeza urahasanga n'ibitanda na matora zabyo garderobe imashini zimesa za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utaha. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura ntituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Arms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Mu yandi makuru yaranze icyumweru mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge umvikanye bamwe mu baturage bavugaga ko bibuga ibyo kurya birimo umuceri n'ibindi ngo nyamara bari barabyibikiye ngo bizabafashe mu gihe umujyi wa Kigali uri muri gahunda ya guma mu rugo. Janvier Kamanzi Semigabo arakomeza. Ageze mu rugo ntafate radio ntafate televiziyo wende yemwe ntaje n'ikindi ahutaza akaza arombereye ibyo kurya
ubwo urumva ko nta kindi cyaba kimugenzwa yabarinza. Ni mu gihe hariho gahunda yaguma mu rugo nk'umwe mu mwanzuro wo kwirinda no gukumira icyorezo cya coronavirus, aho bamwe mu baturage bo mu murenge wa Gitega ho mu karere ka Nyarugenge bavuga ko hari bamwe mu baturage bari guca ruhinga nyuma bakinjira mu nzu z'abandi baturanyi babo bakiba ibyo kurya birimo imifuka y'umuceri bari barizigamiye ngo bizabagoboke muri iki gihe cya gahunda yaguma mu rugo. Barimo kubagaragara mu kwiba ibyo kurya kuko nta kindi kintu bakwiba. Ikigaragaza ko ari inzara yaje ntago ajyana umwenda cyangwa ajyana inkweto, areba agafuka k'umuceri, amavuta akaba ari byo yijyanira, ibiryo asanze mu nzu n'ibyo yijyanira. Wa mukene n'ubundi ajya kwiba bitewe n'inzara aba afite, abariya bariyo mpamvu bibitera. Kuba uri mu rugo ntabwo ari ukugira ngo ujye kwiba iby'abandi, ugomba kuba mugenzi wawe kuko n'ubundi umuntu ntabwo yibana wenyine, abana n'abandi. Ugomba kuba mugenzi wawe ukamutakira, iyo afite n'icyo gihumbi akakiguha, ariko ibintu byo kwiba bakabifasha hasi. Bariho benshi cyane rwose bagenzwa no gutungwa n'iby'abandi. Iyo ngiyo ni inzara, ariko nawe ntabwo akagombye guca muri izo nzira, yakagombye kwitabaza abaturage kuko barahari. Imba umuturage umwe amurebye n'undi akamubona n'undi akamureba babona ko ababaye, we nagiye ashobora no kwigomwa n'ibyo naryaga bikenya nkamuha n'iyo fi y'igikoma. Ageze mu rugo ntafate radiyo, ntafate televiziyo, wenda yemwe ntagiye n'ikindi ahutaza, akaza arombereye ibyo kurya. Ubwo urumva ko nta kindi cyaba kimugenzwa yabarinzara. Ahubwo mwene nk'abo ngabo nibo bakagombye no guheraho bafasha, kuko akwiye gufashwa nyine muri urwo rwego nyine gena nakubwiye. Hari ukwibira inzara no kubira n'ingeso, aho ngabo ni ingeso rero. Nanone burya abantu ntago twihangana kimwe, ariko nanone mu rundi ruhande uretse ko ikosa cyangwa se icyaha kitakosozwa ikindi, ariko ntago nabyo bikwiye, kuko yakwihangana kuko siwe waba uri gupfa wenyine cyangwa wabaye wenyine agategereza nk'uko n'abandi bategereje. Uvuga ko uwo muntu utera nko mu rugo rw'abandi akajya gusahura akagira gute, nawe yakwihangana. Kandi kimwe nuko nawe hari abashobora kumurusha imbaraga bimwe yakuye ahandi nawe bakabimwambura. Cyiza rero twakwihangana nk'uko mu muco nyarwanda tubisanganywe tugategereza. Bakomeza bavuga ko ngo kuba bikora bwari uburyo bwo kwirwanaho muri iki gihe ngo batari gukora, ngo ariko nanone ntibyari bikwiye kubaho nk'uko kizira mu muco nyarwanda. Ni ukuvuga ngo uwo muco ntabwo wacika nyirizina hakiriho ibi bibazo. Niba umuntu yakora yabyuka akajya gukora akaba afungiranye mu nzu, ntabwo umuntu azagwa mu nzu, nawe urabyumva rwose. Mujye mushyira mu gaciro, umuntu arasohoka aho kugira ngo agwe mu nzu yagwa agenda. No kwiba n'igihe umuntu yaba adafite n'umuco wo kwiba ko kubera inzara, uburibwe bw'inzara, namwe murabizi ukuntu iryana, akajya kwiba ati nibamfate nta kundi. Burya iyo ushonje ntago waba ni nko kwitabara. Umuntu niba afite imbaraga aragenda nyine arebe icyo, aho kugira ngo yicwe n'inzara avuga ngo afite imbaraga aragenda yibe nyine nta kundi, nta kundi wabigenza rwose. Abo bantu batera ingo z'abandi, ubutumwa twabagenera gusa bakiyumvisha ko ibyo bintu bakwiye kubireka, kuko burya ikintu kitari icyawe ntabwo kiba ari icyawe. Washobora kuvuga ngo akemuye ikibazo, ngo agiye gushaka ibyo kurya ku babifite cyangwa se kubifite, ariko agashiduka inzego z'umutekano zamufunze na bya bindi yasahuye ntabirye, bikamugeza ahandi hantu hatari heza. Ni ukwiba kuko ntago bikwiye. Gisaba ubuyobozi kumenya buri bantu bose bareba batishoboye bakagerageza kubafasha kugira ngo ubwo bujura bugabanyuke, kuko niyo mpamvu niyo ntandaro ya byose. Ibi abaturage babigarukaho ni ukubera ko ngo bamwe imirimo yabo yahagaze nyuma y'uko ubwo ku wa 18 Mutarama mwaka 2022 mu itangazo ry'ibyemezo by'inama minisitiri yemezaga ko umujyi wa Kigali ujya muri gahunda guma mu rugo izamara iminsi 15, ikaba izongera guterana hafata imyanzuro hashingiye uko icyorezo cya coronavirus kizaba cyifashe mu gihugu. Janvier Kamanzi, Semigabo, BTN TV, umujyi wa Kigali. Ukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Amakuru ushobora no gukurikira uciye ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook, Twitter ndetse na YouTube, aho hose ni BTN TV Rwanda. Bane mu biyitiriraga inzego z'umutekano bakanakubita abanyerondo, abo nabo mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari batawe muri yombi.
ubuyobozi bw'umurenge bwabashinjaga kurenga ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ndetse no guhungabanya umutekano. Inkuru ku buryo burambuye turayibaza mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Ibi byabereye mu mudugudu wa Kinunga mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari, aho aba banyerondo bari bari mu kazi kabo k'umutekano bagahagarika aba baturage bane barimo abakobwa babiri n'abahungu babiri, bakabaza impamvu barenze ku masaha yo kuba bageze mu rugo ngo kubera itsindwe bari bafite, bakababwira ko ngo ari abasirikare babasaba ibyangombwa ubundi bakabadukira suku bari magura bivimuze. Aba banyerondo abaturage babatabaye ngo banahamagara inzego z'umutekano ngo zize gutabara kugira ngo habe habasha kugaragara ituze. Ngariko kuva ku isaha moya kugera ku isaha y'isatanu ubwo twakoraga iyi nkuru, polisi yari itarahakandagiza ibirenge byayo. Wadukuriye aba bantu muri karitsiye ukabajyana Kimisagari wa byibura kuri icyo kintu kiri butunezeze. Dukurira aba bantu hariya ubajyana. None se polisi ubu ntizibaho? Polisi ntabwo zibo, zibaye zibaho zaba zatabaye, inaha zaba zaje. None se papi polisi ziri mu gatata ni metero icumi ubu babahageze? Ahubwo aba ngaba bari kuduteza umutekano mukinaha, tugiye kubatwara tubageze mu gatata. Nyuma yo kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Ndanga Patrice ku murongo wa telefone, tukamubwira ikibazo kirimo kubera aha. Nyuma y'igihe kingana n'iminota 30 imodoka y'umurenge ishinzwe isuku n'umutekano yahise ihagera bwangu, aba bavugaga ko ari abasirikare ndetse banakubise abanyerondo bayibapakiramo babajyana ku murenge wa Jari kugira ngo bashyikirizwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB hanamenyekane nimba koko baba ari abasirikare. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Ndanga Patrice mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu aganira na BTM TV yahamije iby'aya makuru, aho yabishimangiye muri ubu buryo. Ko ikijyanye n'ubwirinzi bw'iki cyorezo cya COVID-19 hari amabwiriza leta yatanze yuko abantu bose bagomba kuguma mu rugo, cyane cyane hano mu mujyi wa Kigali by'umwihariko na hano mu murenge wacu bagomba kuguma mu rugo. Ariko nk'uko bivuze nimugoroba masaha akuze y'ijoro haje kugaragara ikibazo cya inkumi ebyiri n'abasore babiri turuka mu karere ka Nyarugenge murenge wa Nyamirambo, bagaragaye mu muhanda basinze ibaho bahagaritse abanyerondo bashaka kubarwanya. Muri uko guharira nabo tuza kuhagoboka, imodoka y'umutekano irabafata ibajyana kuri sitasiyo ya polisi Jari. Urumva twabonye umuhanda nyine nk'ibisanzwe abanyerondo barabahagarika babaza aho bava bakajya ko bitemewe n'amasaha akuze, ikigaragara bari basinze. Makuru twaje kumenya nuko hari urugo rw'umuntu bari barimo baje bagiye kumusura bakajyamo bakikingiranamo bagasohoka muri iryo joro batashye basinze. So twaje no tumaze kubafata kubashyikiriza sitasiyo ya polisi Jari, twaje no kujya kureba aho ngo basindiye dusanga abanyiri igipangu bakinze, dutegereza ko buri buke ubungubu mu kanya tugiye kujyayo kugira ngo turebe koko ariho banywereye deni nabo tubafate tubahane. Ubutumwa mwagenera abaturage ni ubuhe? Ababo barahanishwa? Ubutumwa twagenera abaturage nk'ubusanzwe ni uko bagomba kubahiriza gahunda ya guma mu rugo nk'uko leta yabishyizeho muri ibi byumweru bibiri, abantu bagomba kuguma mu rugo. Ikindi bariya bo barenze n'akarere ntimubahiriza amabwiriza, bagerekaho no gusinda no guteza induru nijoro. So abo ngabo rero twabashyikirije polisi ngo polisi irareba uko bikemura ibibazo byabo. Ibi bibaye mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bisaba ko buri muntu wese saa 12 yakagombye kuba ari iwe utaragera iwe agafatwa agacibwa amande nk'uko biteganywa n'itegeko. Ariko ukaba usanga ikibazo cy'utubari dukorera mu ngo cyangwa se dukora mu buryo buri maguyi kigukomeje kuba ikibazo cy'ingutu ku buryo hatagize igikorwa no guhangana n'iki cyorezo cya COVID-19 bishobora kuzaba umugani. BTM TV mu kagari ka Gateko mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valence Papi. Kaduhuye turi babiri. Babebe, umva wowe uvuga amagambo. Wowe.
muyandi makuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango aho ni mu ntara y'Amajyepfo havuzwe urupfu rw'umusaza witwaga Sekabwa André w'imyaka 64 aho yitabye Imana nyuma yo gukubitwa n'umuhungu w'imyaka 23 bivugwa ko bagiranye amakimbirane nyuma yaho uyu musaza ngo yari yishuje uyu mwana w'umuhungu amafaranga y'10,000 yari amurimo. Abatuye muri aka gari basabye ko uyu musore ngo yakanirwa urumukwiye. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze mugenzi wacu Mahoro Samson. Mu mudugudu wa Bunyogombe mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango haravuga urupfu rw'umusaza w'imyaka 64 witwaga Sekabwa Andrea. Bivuga ko ngo yaba yarakubiswe n'umusore imyaka 23 witwa Sibomana Ephron nyuma yo kuzenguruzwa mu bitaro akaza kwitaba Imana. Bamwe mu batuye muri uyu mudugudu wa Bunyogombe baganiye na BTN TV batubwiye ko ngo urupfu rw'umusaza w'imyaka 64 rwakomotse ahanini ku makimbirane yagiranye n'umusore imyaka 23 ngo wari umuri mideni ry'amafaranga 10,000 maze ngo ubwo bahuriraga mu muhanda ngo uyu musaza amwishyuje. Ngo musore aramwadukira mu kubita umutego maze agusha umutwe w'inyuma. Bahuriye mu nzira, amakuru dufite umusaza aramubwira ati shaho ntabwo wemera kumpa amafaranga yanjye. Umwana Ephron aramubwira ati uretse no kuguha amafaranga ahubwo nanagukubita. Umusaza aramubwira ati shaho imbaraga z'abasore ni ukubera iki wanyambura amafaranga ukagereka no gushaka kunkubita. Umwana yari afite igare yigendeye. Maze umwanya ati muzati ngaruke tubonane ubwo ahita akatigara aragarutse inkuru ko yafashe umusaza ahita amufata mu ijosi akimara kumufata mu ijosi arajugutubana ahiritse umusaza yikubita hasi akubita agahanga k'inyuma hasi umuhungu yahise amutera umugeri mu mpyiko nuko umukwe we wita Jean d'Amour ahita ahurura nawe atabaye ngo ni amafaranga yaramuremo niba ari byabitekereje ku isinzi yarangahe bakomeza bavuga ko ngo nyuma yo guhosha aya makimbirane ngo uyu musore yakomeje kwigamba ngo aho kuburana n'uyu musaza yazaburana n'intumbi nyuma yo kujyanwa ku kigo nderabuzima cya Kigoma uyu musaza arembye ngo yaje koherezwa mu bitaro by'intara bya Ruhango ngo naho byanze yoherezwa ku bitaro bikuru bya Butare ari naho yaguye. Abaturage batuye muri uyu mudugudu babwiye BTN TV ko ngo amakimbirane atagakwiye kuba intandaro yo kwicana ko ngo abaturage bagakwiye gutangira amakuru ku gihe kugira ngo icyaha gikumirwe kitaraba. Basaba ko ngo uyu musore w'imyaka 23 igihe cyose yahamwa n'urupfu rw'uyu musaza yakanirwa urumukwiye. Kandi rero yaguye bamujyanye mu Kigoma bageze Kigoma kuri bamugati igikinazi ageze ikinazi ati Butare ageze Butare ati ngo yase hashika yego. Abaganga rero bati reka tuborohereze tube dutegereje tube turakona twamurwanaho ariko ejo bindi birarangira kumva bamufunga bagakumira icyaha kitararo. Ni ikibazo badufashe natwe dusigaye dore ubwo nubwo ngewe ihamwe bisirishisha urabona ko rifite ikibazo. Aho yagize ni hehe? Naho mu ijosi inzara nyambuye ati kuvugunga se gusa ahubwo ati kunana kwica umutwe aramubwira ati furo ati washaka kwica umusaza ati kandi ngaruka ahubwo nzibeye ibindi ngizo umuhungu noneho amaze kugusha ko inyuma ubwo umusaza arabyuka ubwo uwo musaza amusunika cyane yamusunika ageze ku muharuro iwanjye arangije amukubita umugeri yikubita hasi maze kwikubita hasi umusaza ntiyongeye guhaguruka ubwo noneho uyu niwe mukwe we aramubwira ati furo ati kuko umeze uramwishe ati kubica se ahubwo nanjye kanzi nzibeye byagenze ngo ashatse kumugonga aramubwira ati ugiye kungonga kandi waranyimye n'amafaranga yanjye none urashaka kungonga ngo ahita ashyira igare hasi warangije aravuga ati niwe tawe kugira ngo mburane nawe tuzabona nari n'umusore ushaka kungonga n'amafaranga yanjye wanyambuye ntabwo nako ndetse no kukugonga ndazana ndasubira inyuma na nakwica afata umusaza amukubita umutego agusha agahanga k'inyuma umusaza ndamwegura maze kumwegura Ephron ahita amfata mu mashati
ati mwese reka mbakubite n'ubundi nta kibazo afite nzahubwo nzaburana n'inuri uwo mwana bagakana n'uwo mwana abaturage barahurura barabakiza maze kubakiza bajyana umusaza mu rugo ubwo bwakiye umusaza yarembye bamujyana kwa muganga ikigoma yeze ikigoma bamutarasifera ikinazi ikinazi biranga bamutarasifera ku bitaro bikuru by'ubutare niho yaguye kumurongo wa telefone BTN TV yagejeje kuvuga n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ariko kugezana n'ubu ntabwo biradukundira mu gihe bazatwitabira tuzagaruka kuri inkuru kuva umwaka wa 2021 watangira nibura BTN TV yabagejeje inkuru imwe buri cyumweru ivuga ku mfu zidasobanutse ndetse n'izikomoka ku makimbirane zigaragara mu karere ka Ruhango ubwo BTN TV yakoraga iyi nkuru Sibomana Efura n'imyaka 23 ukurikira nk'urupfu rw'umusaza imyaka 64 Andreas Sekabwa yarafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Nyamagana iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson nibere mwirimbi ahazwi nko kwa Zimurinda mu karere ka Ruhango Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uhangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana we kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize, maze uyihahire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbira ifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge ni yahindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi nawe gura relax phone mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye erega burya mu buzima ntiwaramba utaruhutse kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax phone. Relax form ni mungano zose ino nini nibitewe n'amahitamo yawe mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere nti hazaburemo matora ya relax form ejimbavu zidafatana n'imbaho uboshya baryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza matera za relax form murazisanga mu gihugu hose ariko kurangura ni nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe mwana hamagara kuri 0788 45 42 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Muraho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Bahinzi, iki nicyo gihe cyo kwitegura igihembwe cy'ihinga,
kugira ngo twongere umusaruro. Ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazaniye inyongera musaruro z'ubwoko bwose, harimo nk'amafumbire aterwa amababi nka Wuzo Macromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho. Profit Standard na Multicare musanzwe mumenyereye, umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat, imiti y'udusimba na nkongwa na Rufuprumetine na Boketi. Tugufitiye kandi amapompo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu. Mama so, nukuri na uru rubanza rwa gutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mabutika atandukanye. Ikirungo asante ni Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV. Abasigajwe inyuma n'amateka bo mu karere ka Rulindo, umurenge wa Kisaro, mu kagari ka Mushenyi, batatse igihombo gikomeye ndetse n'ubukene ngo baterwa no kuba nta muhanda ugera aho batuye. Abo banatangarije BTN TV ko bibagora kugeza umurwayi ku muhanda. Ubuyobozi bw'uyu murenge bwavuze ko bugiye kwifashisha VUP ngo abaturage bakegerezwe umuhanda ndetse no mu gihe cya vuba. Ibarushimuhwe bihoye iki Kevin Christian arakomeza. Aba baturage batangaza ko kuba batagerwaho n'umuhanda ari bimwe mu batera imbogamizi zirimo n'ubukene, ngo dore ko n'imirimo basanzwe bahakorera ibahenda bitewe n'abisumyi bajya bikorera imizigo yabo kugira ngo bayigeze ku muhanda. Aho bamwe mu biganje mu rubyiruko basanzwe bakora umwuga wo kubumba amatafari bavuga yuko kuyagezaho imodoka iparika nabyo ari ikindi kiguzi gikomeye, ngo ni mu gihe n'abahinzi nabo bibagora kugira ngo bageze umusaruro wabo ku muhanda kugira ngo ugezwe ku binyabiziga byawushyitsa ku isoko, ngo naho ku kijyanye n'abarwayi bamushyira ngobyi kugira ngo bamugeze ku muhanda bamutegere muto. Ibintu bavuga yuko bibateye impungenge harimo no kuba bashobora kuba bageze umurwayi aho agera yamaze gupfa, byose biturutse ku kuba batagira umuhanda. Kuba nta muhanda dufite ni urugero. Nk'umuntu nk'ubu ngubu twebwe imyuga idutunze ni ukubumba itafari, ni uguhinga, niko kazi kadutunze. Nanga umuntu umwe yiyejereza utwo turayi kutuzamura rugura n'umutwe usanga umwisumye atumaramo. Umuntu wahinze dodo zo kugira ngo zigeze ku isoko biba bigoye, ntiyashyira ku igare umuhanda warangiritse. Ikibazo cy'umuhanda na twamanje kuwushushanya turi abaturage ariko ntiwuzura. Ubu ni uvangwa hano ku kibuga
tubumba y'amatafari ariko ntago imodoka yahagera. Umuhanda uhageze ndumva hafi ya byose byaba bigize. Nese nk'iryo tafari ryajya ribumbwa rikabonara kugenda agafaranga kakaboneka. Noneho ikindi kintu turi nk'urubyiruko nk'ubu ngubu. Aba bose urabona ni abasore birirwa hano hepfo mu matafari. Ariko hari uwo wafata nk'akagare akavuga ati ngiye kunyongera ibyumba mu mujyi igare ngende icyuho. Ari ubu hano yanyuze igare bikanga. Akavuga ati kiza nuko naguma ku itafari. Urabona kubumba nyine nawe ni umwuga nk'umunyamakuru. Urabizi ntabwo nakirwa nk'ubwira aho byinshi. Ibihombo, ubu nuvuga ngo niba tujyanye amatafari hari ibyumba. Tuyikorera ku mutwe n'ibitafari ryari 30. Abayikoreye bagatwara 15 n'uwari bumbye agasigana 15. Ariko iyo ari imodoka iraza ikarifatira 25 hano ukayunguka yose igatwara 5 gusa. Urumva rero ko ariyo mbogamizi ya mbere. Nahise ubwira iryo tafari ryagenda ryagerayo rite kwari ukugomba kurishyira ku mutwe kandi zaba ari imvune zigeze. Kandi noneho ikindi ntabwo umurwayi yafatirwa hano bigora abahetsi bo kumugeza ku muhanda ngo moto iwe yamufata. No guheka rero nk'umurwayi iyo arwariye inama ugasiza tumushyira mu ngobyi tukagomba kugera ku muhanda hejuru kandi yagakwiye gufatira moto nka hano igahita imugeza i Centre de Sante. Iyo umuntu arwaye ubu rero bisaba kugira ngo umuntu azane ingobyi tumuheke tumugeze hejuru iriya umutegere umumotari. Ariko umuhanda uri hano ushobora guhamagara umumotari akaza akamufatira hano akagera kwa muganga byihuse. Ari nk'upfa yaba yapfuye bitewe n'ahantu tuzamuka. Urabona kano gasozi nawe rukureba ukuntu kameze. Ikintu twasaba ubuyobozi ni uko bwadufashe umuhanda wacu ugakorwa vuba kugira ngo tubashe kuba twakemura izo mbogamizi tugenda duhura nazo. Batangaza ko kuva aho imodoka zigarukira ziba zije gutwara imizigo by'umwihariko nk'aya matafari kugera aho batuye cyangwa se bakoreye ibikorwa byabo, akarere gashobora kuba kabafasha kakabungana cyangwa umurenge hakoreshejwe abasanzwe bakora mu bikorwa bya VUP mu rwego rwo kugira ngo uyu muhanda ubegerezwe bityo nabo bikure mu bukene. Icyo twasaba ni uko nyine uwo muhanda wakwitegeshwa gukoreshwa wari waratangiwe ariko bona nta gahunda babigizemo bageze bagomba kuwukora ukarangira ukatugezwaho tugatekerezwa. Turabukeneye cyane ku buryo buri kimwe cyose cyaje gikorwa kikahagera. Ese n'imyaka ihingwa hano ntabwo ibasha kugera ku muhanda neza abantu baravunika. Tubasaba ubuyobozi yuko bwatwegereza uwo muhanda bukawukurikirana kuko nashushanyije bakawusubiramo umuhanda ugahita unoga ubundi ibintu bikagenda. Nk'abaturage twebwe twarawufashe turawukora uko twari dushoboye. Ubuyobozi nibwo busigaye kuba bwadufasha bukagira ikintu bwatwongereho bukaba bwabwira nka VUP dore VUP ikora muri bino bice ikaza ikadufasha gukora umuhanda natwe tukabasha kwiteza imbere. Kabayiza Arikade umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Kisaro avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yatangaje ko uno muhanda wagombaga gukorwa ndetse wari waranagenewe ingengo y'imari gusa ngo bitewe n'ibiza byaje bitunguranye nibyo iyi ngengo y'imari yahise ishyirwamo kubera ko byihutirwaga. Akaba yatangaje ko mu gihe imvura yagenze make bazifashisha VUP kugira ngo uyu muhanda wegerezwe aba baturage. Kuva kuri kaburimbo ukagenda ukagera ku ripoti do sante hari hasi kamusheni ndetse n'ishuri barawukozwa na VUP public works barawukora ugira nko 95% kubera ingengo y'imari yahisesa neza abanyuka. Twari twabishyize mu muyobozi ko tubikora muri umwaka haza priority yo gukora amaterasi y'indinganire yo kubona izuri kuko twahuye n'ibiza bikomeye. Ariko agace gasigaye ntabwo ari agace gasaba amaboko menshi bigira n'abantu bitwa bo muri UP bakora muri Defended Public Works. Abantu bari mu kagari barenga 60-70 bakora umunsi ku munsi bahembwa ukwezi. Ubwo rero turashaka ko bamwe mu babyeyi baganiriye na BTN TV ku mpungenge umunyamakuru yabagaragarije nk'igihe bafatiwe ku nda batangaje ko inda ikinjiramo bahita babara amatariki bityo mu gihe cyo kugira ngo bazajye kubyara bamara icyumweru cyangwa se kirenga bari kuri Centre de Sante mu rwego rwo kugira ngo bazirinde gutungurwa. Ibarushimwe Biwoiki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Mu nyemerere amakuru yaranze icyumweru tuyakomereze kuri iyi nkuru aho abaturage bo mu murenge wa Kimonyi aho ni mu karere ka Musanze mu ntara y'amajyaruguru batabaje bavuga ko babangamiwe bikomeye n'inka ngo zibonera
ngo zaraturutse mu karere ka Nyabihu hagira umuturage uvuga iki kibazo ngo gakubitwa n'abashumba bizi nka bitwaje ko banyirinka ngo ari abantu bakomeye nawo ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Kimonyi bwavuze ko iki kibazo bwakimenye ndetse ngo bigiye gufatanya n'izindi nzego mu kugishakira umuti n'inkuru irambuye na Gaston Nirembere. Izo nka nakangari ziri kujya ibigori bari kuzahura mu myaka zikajya iyo ugerageje kuvugira imyaka yawe urakubitwa niko bimeze. Ni ikibazo aba baturage b'umurenge wa Kimonyi wa karere ka Musanze bavuga ko kibabangamiye cyane kubereza inka bavuga ko zaje zituruka hitwa mu bigogwe ho mu karere ka Nyabihu ziri kumwe n'abashumba bazo baje kuziragira muri aka gace. Aba baturage baravuga ko izi nka zibonera imyaka cyane cyane ibigori maze hagira umuturage uvuga arimo kurengera imyaka ye abashumba bizo nka bakamukubita bitwaje ko ngizo nka z'abasirikare bakomeye ibintu aba baturage bavuga ko ari akaringane kadasanzwe. Ibyo nagiye kubona mbona abo bashumba ngo zaturutse ngo mu bigogo ngo izo nka ngo ni iz'abasirikare bakomeye ngo bafite n'amapeti. Abaturage twe turi gukandamizwa cyane buriya nta gaciro bari kuduha ku myaka yacu twahinze baraza bakangiriza ibyo twahinze nk'abaturage muri guno murenge rwacu bakonesha bagahagura ibigori urumva ko nta mutekano na bumwe baduha. Kibazo dufite impungenge dufite nk'abaturage yuko twahinze ibyo twahinze bikaba byaradupfiriye ubusa twagitewe n'inka zaturutse mu bigogwe bazanye inka rwose bazahura mu myaka nta gikuyu baje bafite ngo wenda ngo bafite n'ibikuyu bari byo bashiramo izo nka zabo. Aba baturage barasaba ko inzego zo hejuru zahagurukira iki kibazo maze izi nka zigasubizwa iyo zavuye dore ko ngo bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze usanga nabo ntacyo bakora kuri iki kibazo. Aha aba baturage bavuga ko bamwe mu bayobozi basa n'abagira ubwoba bwo gukemura iki kibazo kubera gutinya ba nyirizo nka bivugwa ko bakomeye. Urumva ko nta kundi ukuntu byagenda atari izindi nzego zishyizemo izindi mbaraga kuko twumva ubundi buyobozi bundi nta zindi mbaraga bigeze bakoresha. Kandamijwe n'imyaka y'umuntu bayonona umuntu agakubitwa umuntu bamukurikirane kandi bamureba urumva akarengane kaba gasumba karakaye nyine. Iyo uvuze nk'ikibazo uri umuntu uciye bugufi urabona uti nimvuga nyine uri ukomeye arangezayo ukavuga uti reka ukavuga uti si ndaburana n'umuntu ntashoboye kuburana nawe. Ubuyobozi nabwo sinzi icyo bubivugagaho kuko iyo mbese bubishyiramo akagufu kiba wenda hari barazamuriye zigasubira iyo zavuye kuko nta kuntu bazahura mu myaka zitari zaganya kwera ngo abaturage babyishimire. Iki kibazo cyakemurwa n'abayobozi ariko none abayobozi ndi kubona ntacyo babikozeho. Inka ntabwo twamenya bene inka uwo tuje tubonye baratubwira ngo nguriya niwe nyir'inka twabona tukabona n'abayobozi nyine bo mu rwego rwo hejuru hejo mu ndizo tungurusumu z'umuturage zishyira hamwe zoneshejwe haje abayobozi mu kuza tubona n'abayobozi b'amapeti bamanyenyera ubwo rero urega si wo waburegera. Dukwiye gutabarwa rwose mudukorere ubuvugizi wenda zivinaha kuko zitavuye inaha n'ikindi gihe tuzahinga zizanagaruka twongere ducyure ubusa. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kimonyi nabwo buravuga ko iki kibazo bwakigejejweho n'abaturage maze busanga kibabangamiye koko kandi gikomeye. Hagati aho ngo ku bufatanye n'izindi nzego iki kibazo bakaba bagiye kugihagurukira ku buryo mu gihe gito kiraba cyakemutse nk'uko bisobanurwa na Ntezibyayo Epimake umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Kimonyi. Icyo kibazo koko natwe twakigejejweho ndumva kimaze hafi icyumweru n'igice tukigejejweho n'abaturage. Tumaze kubona ikibazo uko kimeze ubuyobozi bw'umurenge bufatanije n'ubuyobozi bwa polisi sitasiyo ya Cyuve twagiye twihutiye kugerayo dusanga koko mu by'ukuri izo nka zirimo tugira n'amahirwe tuza kubona abashumba baziragiye bamwe muri bo tuza kuganira nabo ariko abandi batubonye barazirukankana. Cyakora abo twashoboye kuganira nabo twasanze bavuga ko izo nka bazavuye mu bigogwe ariko wababaza bene zo ntibashobore kubavuga amazina ndetse bamwe bakavuga ko ari zaba ariko wareba imiterere yabo ukabona mu by'ukuri izo nka atarize kuko mu by'ukuri koko natwe tubona icyo kibazo gihangayikishije. Niyo mpamvu ku rwego rw'akarere dufatanyije n'umurenge hashyizweho ikipe cyangwa se timu idasanzwe igiye gukurikirana iki kibazo ku buryo bitarenze iminsi ibiri izaba yamenye benezo noneho benezo bagakurikiranwa. Ariko nanone bidakuyeho ko umushumba uwo ari we wese wahohote muturage washoboye kumenyekana arafatwa agashyikirizwa urwego rwa polisi cyangwa se urwego rwa RIB mu by'ukuri bitege ko mu minsi iri imbere ahari impinduka bagiye kubona kubera ko ikibazo inzego z'ubuyobozi zose haba ku karere haba ku murenge ndetse n'inzego z'umutekano zagihagurukiye.
Aba baturage baravuga ko basanzwe bazi ko kuragira ku gasozi bitemewe kubera gahunda ya leta yo kororera mu biraro cyangwa se mu nzuri zabugenewe, dore ko ngo muri aka gace y'umuturage afashwe aragiye ku gasozi amatungo yafatirwa amaze nyine yagacibwa amande. Hagati aho bakaba bibaza impamvu zingaze maze igihe zitegembye ziragiwe ku gasozi muri aka gace ari no kuzibonera imyaka ukuntu zifatwe. Aha akaba ariho bahera bibaza niba hari abamategeko atareba, akaba ari niho bashingira bemeza ko hashobora kuba hari izindi mbaraga z'abanyamaboko zibyihisha inyuma, bakibaza niba koko abaturage bareshya imbere y'amategeko bikabayobera. Gasto Nirembere, BTN TV. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 3068. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Muzakarasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose abona akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayitara shaho nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira n'ijambo. Ni ikosora nanjye nkaba umuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakane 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 ito yose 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 kabisa. Ikosora ni ya mbere. Mama ye. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Andi makuru yaranze icyumweru mu murenge wa Gikondo. Abari bagize itsinda rya Shisha Kibondo bafashe bugwate wari umubitsi w'iri tsinda, aho bamubujije gutambuka ngo nyuma yaho yari amaze kurya amafaranga yabo asaga 1500, akabizeza ko azayabishyura ngo ariko nyuma bakaza kumenya ko n'inzu yari afite yari yamaze kuyigurisha. Inkuru ku buryo burambuye na mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi.
kwimuka muzi kibaze mu mudugudu yuko aturimi deni turabigenza gute ubwo ngo nakira ikintu ngo twakora twahise duhitamo rero kuza kumureba umudama nibwo umujyanama ari we bita Ndi mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro aho abaturage bariye Karungu ngo nyuma yo kumara igihe kingana n'umwaka wose bizigama ngo nyamara wari uhagarariye itsinda rizwi ku izina rya Shisha Kibondo ngo akaba arya amafaranga ari hejuru y'ibihumbi 500 uyu bashyira mu majwi ko yari ahagarariye itsinda akaza kubacyuza umunyu ngo yabijeje ko azabishyura mu kwa kabiri tariki 30 icyiciro cya mbere andakayabishyura mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane ngo ariko bakaba baje kumenya amakuru y'uko yaba yagurishije inzu yari asanzwe atuyemo agatangira kwimuka niko kumugota impande zose kugira ngo abe yabasha kubishyura bamwe mu baganiriye na BTN barimo gutabaza baravuga ko icyo bashaka ari amafaranga yabo ngo dore ko na gahunda yaguma mu rugo itaboroheye ku itariki 12 Zukwa mbere zukwa 12 icumi zukwa 12 yambwiye ngo nimuguze 130,000 ngo eragira ngo banki muguze azahita yansubiza igihe kigeze ntiyayamba none abana bange bishwe n'inzara niko gishoro nari mfite nka musaba kumpa amafaranga yanjye bavuze ko yagurishije ariko ari kwanga ngo ntabwo yagurishije amba cyangombwa fotokopi ndi kumbwira ngo nambe horoshye nayo nanogira ngo ngire icyizere cy'uko atagurishije turangije turamubaza tuti kuki waragurishije warangiza n'utwishyure kandi saa kumi tukaba twababonye n'ibikapo imiryango yawe mugenda yadusubije ngo kwimuka n'uburenganzira bwe none tuza kwitabaza abayobozi ngo kuki umuntu ari kwimuka muzi ikibazo mu mudugudu yuko aturimi deni turabigenza gute ubwo ngo nakira ikintu ngo twakora twahise duhitamo rero kuza kumureba umudama nibwo umujyanama ari we bita yamuzanye hano ngo kugira ngo umudugudu azadukemurire ikibazo umudugudu aratwirukanye natubwiye ngo byibuze reka dukorane amasezerano amubaza ati nimba uri kwimuka koko reka duhe icyangombwa aba badamu nanga tubahe icyemezo nta kintu umudugudu yatubwiye twumvise ko yagurishije kandi tumeze nabi mu nda nta kintu turi kubona urabona ndiguma n'ibyo bigori nta na kintu n'ibyo bishyimbo ntabyo bari kuduha inzara iratwije dufite abana twamuhaye amafaranga yose umwaka wose aryama aya mara gute kandi twaramuhaye amafaranga yacu ngo ayabike azayabwigira n'ikigero ntayo twigeze tubona yaragurishije turabizi aba mu nzu yiwe ntakodesha twebwe turakodesha bisanga amafaranga yose umwaka wose yimiri urumva wataraganiye ushize mu ijana ishumba ataraga aya mara aya mara uramubwiye yuko azatwishyura mu kwa kabiri no mu kwa kane aka kanya ari kwimuka atatubwiye ngo ngiye kujya ahandi hantu ariko nzaza njye mbishyura aka kanya ari kwimuka atabitubwiye agiye hehe Dusabimana Vestine wari uhagarariye rino tsinda rya Shisha Kibondo nawe ntahakana ko asaga 500,000 y'abanyamuryango yayahombye ngarika akaba yemera kubishyura njyewe ikibazo mfite ni uko abantu bari kunterera mu rugo urumva njyewe nabayoboreye itsinda mpomba amafaranga yabo ndemerera buryo ki nzayabishyiramo amafaranga wahombye nangahe ni amafaranga ari muri 500,000 n'andi y'imisago itagize ibyo babigejeje mu buyobozi ndemerera kuzabishyura ndemerera ko icyiciro cya mbere nzakibaha ku itariki 30 z'ukwezi kwa kabiri icyiciro kindi nkakibaha ku itariki 30 z'ukwezi kwa kane njyewe rero kugeza ubu ngubu sinzi icyatumye batera mu rugo ngo baze kunyishyuza ngo baze kugira gute njyewe nzamutse mva ku muhanda nje kureba abana nsanga barahari ngo bafite amakuru y'uko nagurishije njyewe sinigeze ngurisha kuko inzu yanjye nashyize ku isoko kugira ngo mbashe gukemura icyo kibazo cyabo ariko nta mafaranga nigeze mbona nta n'ayo nigeze mporaho Gabira Ismail ni umuyobozi w'uyu mudugudu wa Kabuye ya mbere muri aka kagari ka Kagunga akanasaba bano baturage kurangwa n'ituze ngo kubera yuko uyu muturage ntashobora kubacikira nabasobanura ko atari ubwa mbere ikibazo cyabo cyaje kuko naragikemuye yohereza mu rwego rw'akagari narwo rugishyira mu bunzi ubu baje gutera amahane gutya ariko ikibazo cyabo kiri mu bunzi ndakeka ko bashobora kuba barateje na kashe mpuruza nababwiye rero ibintu byanyu byagiye mu rukiko ntabwo abantu bishyuza gutya nimugende mugana inzira y'urukiko nk'uko mwayigiyemo naho twebwe turabahamagariza abashinzwe umutekano babirukana ahangaha kuko muri no kudeviya amabwiriza yo kwirinda covid-19 ibyo mwasanze namaje kubababwira nari narangije no guhamagara inzego z'umutekano nari nahamagaye ku murenge kugira ngo baze badukurire akavuyo hano mu by'ukuri muhageze bari batarahagera ariko nabo iki kibazo narangije kukibabwira
aha cyane cyane kuri ya amakuru ngo bari bafite ngo yagurishije inzu ariko njyewe na president sanga iyo nzu itagurishijwe usibye kubishimangirwa n'uyu mukuru w'umudugudu umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Gikondo nawe bigarukaho muri ubu buryo ikibazo twari tukizi akimara kubambura ayo mafaranga kuko yarayagujije barayamuha hanyuma ntiyabishyura baki tugejejeho gica mu nzira y'abunzi ikibazo cyari kiri mu bunzi kugeza ubu biragenda neza ibigendanye n'ibyo abunzi bagomba gukora nta kibazo cyari kirimo ku bijyanye n'uko bavuga ko yagurishije kugira ngo bacike ntabwo ari byo nabazanye ibihuha ariko ntabwo yagurishije ibi bibaye mu gihe inzego bwite za leta zidahwema gushishikariza abaturage gukorera hamwe kwibumbira mu matsinda nka kimwe mu nzira y'iterambere ari kugasanga abahagarariye amatsinda hirya no hino aho kugira ngo bateze imbere abo bahagarariye bashobora guteza imbere imiryango yabo abandi bagasigara baririra mu myotsi nicyo aba banyamuryango yashisha Kibondo basaba ko bakagombye kurenganurwa n'ubuyobozi uyu mugore akaba yagurishirizwa imitungo ye aho atishyuye ku neza akishyuzwa ku ngufu za leta BTN TV mu murenge wa Gikondo mu karere ka Kicukiro Ndindahiro Valens Papa. Aha ni naho dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye reka mbashimire mwese twabanye nshimira ikipe ngari yabateguriye aya makuru ndetse bakanayabagezaho gatanu kuri gatanu reka nshimire Ntwari Trezoro twari kumwe ku buhanga bw'ibyuma naho nje nitwa umufasha Fabiola Imana ikomeze ibarinde.